Ukabiranya. Ariko sha wazindutse. Ukabiranya. Meze neza se? Ko maze iminsi mva mbona noneho sigaye utwika original. Shamani nta byadanje byabaye. Sinzi udufaranga yadukuye. Yego sha, wazindutse. Ntabwo nari nzi ko uyu munsi nyine ushobora kuza samedi ukagera hano ku kigo, ko ndabona nta n'abandi bari bahagera. Bani buriya nubwo biba byanze mu mufuka, ariko umuntu agomba kubyuka. Sha, njye byananiye neza neza. Noneho hari homework baduhaye, umva yananiye mana ndi bari kumbaza. Uzakoranije iki kandi mbona yoroshye we? Bari kumbaza ngo ni ngo ibihingwa niba ngo ari igiti ngo gifite ngo ibice bingahe. Bikaguca. Byananiye twibasira igihingwa, nkabona gifite amababi, gifite igiti, gifite imizi, gifite n'uturabyo. Gusa urumva ntanjye byanyobeye, nayobewe imibare yabyo. Bose bari kubikwigisha ntiwumve biri kujyamo neza? Byanze wapi, nta kintu kiri kuzamo pe. Gerageza wige urebe ko bikunze. Kandi wewe shaba ubizi no se njye mbwira nzakora iki kugira ngo nanjye njye ngire ubwenge, we kumamo wiga ugasubiza bikacamo. None se wagize ngo buriya wicaye usiga n'icyo, kuko njya mbona wanayagaye wayagaye. Cyangwa ngomba gutwika. Noneho ntabwo bizi weekend, umva sha, ye baba data we, hari igisopo twagiye mbega bati noneho abasista sha bawumanuke bafite nyashi we. Aho rero niho upfira mu mutwe. Sha, nabura kujya kuryoshya ubuse upfuye nazavuga ko nakoze iki? Ngaho Noneho ibaze. hari abatipe, noneho umva ducana nyweye inzoga naramenetse, nkajya ndeba umuntu, nkajya mubona bo babiri, nkabona umuntu yaza kunsuza, usa nk'unsuza nkwereke, nkamusuza nkajya ngo nkabona byayoberanye. Ese aho rero niho ubera ikiwani mu mutwe nyine bitewe n'ibyisi. Nareka gusa ubu nuko uzavuga ko wariye iki, ibura kurya ubuzima ma. None sha nabo nahuye n'icyaha baba we, umva ntabwo nabikubwira ngo mve. Ese ukaba ufite ikibazo cyo kuvuga ngo ibyo mu ishuri ngo ntabwo uri kubifata ngo byaguca? None se mu ishuri biranga meze neza, nta kintu na kimwe. We nimba wifata nyine ukajya kwiryohera ukaryoshya Wana warenze hirya iri. Nyine tukumva yuko bibaye by'amasomo ugatera ibibazo, utekereza ko bizakuzana mu mutwe. Sha, sinzi ikintu umuntu nose nakora iki mwana? Wahabonye? Ibyo urimo wabireka, ibyo nyine ibyo urimo byo kuyagara ngo ababebi ngo abajama ngo iki, nyine ukabireka ukicara hamwe ukiga. Uragira ngo mbidage rero, ariko uzi abatipe b'idage batajya basohoka, batajya so bavuga muvuga ubundi mubayeho mute, mwa mubayeho mute? Uzi ibyishimo byanyu biva hehe? Ukababwira rero. Icya mbere, nta televiziyo mugira ngo mujye muri amaci, noneho ntabwo uzi kumureba match live ujye papa umva mwe mujya mukajya kuvumba utuwifi mukareba aho ibyarangiye byo muri 80 na kangahe. Ibyo rero nibyo bizana ubwenge, umuntu akamenya aho ibintu bituruka. Icya mbere, sinshobora kuba narebye movie, uri kumva TV, si ubwo navuga ko abonoma ibihari, uri kumva sinarorera gusohoka sha, ibyo byo nibiba. Ahubwo se reka nkubaze, numvise uri gutaka nyine ngo ufite ikibazo cya minerval. Minerval yabaye ikibazo. Ese ikibazo minerval yanjye sha, nanjye rwose nta kintu nagufasha cy'ubwo, sinzi ikintu nagufasha. Ahubwo ndabona Zamu ari hariya, reka turamusange tumurebe tumuvugishe gato. Zamu we! Ah, yo, Bite? muraho rata. Sawa. Ni amahoro. Meze neza. Mwiriwe. Biriwe neza. Muraho. Zamu, none se? Rwose biragenda. Uri kugatumika? Ndashima Imana. Ko uri ku cyangwe? Ariko ntako Wamubonye Imana ukuntu aba itagira yitwaye? kugira ngo impereze. Twagira ntabwo ari za mu mwanya. Ntabwo ndabona iyo umuntu yabonye wa mbere urinda ikigo cy'amashuri, umva Aho ukaba se rwose ntako mba ntagize ngo nkore. Umutekano uba uhari pe. Uba uhari. Siko nta kintu mperuka kumva bavuga ngo Reka cyabuze. Ntacyo. Ariko warana isuku, ubundi abazamu babona bambaye ibikote Reka reka. bafite Oya, wowe inkoni. uri kubona ko Oya, ufite njyewe agasuku. wenda mfite akazoza, mfite akazoza. Zamu arakeye. Kubaho nk'umuntu ufite ejo hazaza. Cyakora Zamu, ibyo uvuze byo ni buri muzamu wese ubwo yagakwiye kuba asa nkaho. Utarenzaho. Zamu ashobora kuba yarigize. Zamu, mu kigo kigo wakizeho? Aha nahize mu wa mbere kugera mu wa gatandatu. Kugira guhera mu kujya mu 6. Ariko ngeze mu wa 6 nahise njya kwiga muri seminari. Narize bikomeye cyane. Ariko ndangirira abana n'ubundi njyewe aho kugira ngo ibintu bya abana bacu bizahungabane, reka ngaruke nkore akazi. Ukora akazi hano k'ubuzamu. Ibyo kabisa. Zamu, ariko urumva ko Urumva ubwenge afite. Aratwiga, yanze ko abana nyine bo kuri iki Biwacu, biwacu, biwacu. Neza mu dufite akabazo, tugira inama. Uyu mwana w'umukobwa sha, minerval yabaye ikibazo pe, ngo ari kwi Hasi ubwenge se byagenze gute? Ubwenge urabizi ko abizi. Afite ubwenge uyu mwana y'umukobwa. Ceceka. Yabambwira, hari igihe mba ndi hariya bakavuga ati niyo uri gukubita umwanya wa mbere. Aratwika nose ngewe nshobora kuza muri 30, ariko uwo wa mbere Aho ashobora ni ikigoryi narayo. Shazamu, numva ukuntu uri Ni ukuntu ufite amafaranga. Sawa, uzongere kuza mu Ubundi rugo se wahaye wabaye. uyu mwana amafaranga akareba ukuntu yakwigira we, ko byakuyobeye? Dusize amafaranga, ngewe nakwigiye aba ari njye uyamuha, ngewe nige gute? Reka nanjye ndabishaka kwiga. Azatuma nawe umenya ubwenge. Wiga gakeya, kuko mba mbona ibyawe ari gakeya. Nose Reka uyu ushaka kugera kuri avenir y'ejo hazaza abikore byihuse, murihirire wowe iwanyu murabaki. Aya mfashango yiwe, ngewe reka nkubwire None zamu n'ubundi kugeza mu aka mutwe kanya. Byaranze wowe. Nyine banza wumve, nge nguha amafaranga nge yo kwiga nkayaguha ukiga, ngewe ubwo nanjye ubwo kwiga nahita mbireka gusa ngewe nanjye Ese reka nanjye mba n'ubundi kuri mbishaka. guta inyuma yawe kuri kwiga bivamo n'ubundi Hari igihe kuba bizakunda, nanjye mba mbishaka, ahubwo zamumva akanama nabagira, jamusubize isuku ari 60,000 Ndi ku kigo. mukuru, ndaza kubagira inama ya nyayo. Ntari. Yes. Si uko rero 60,000 ku kigo. Bagiye kunyongeza. Baguha angahe? Bamwe 50, wongeyeho 40. Hoya se, ubwo ni 80. 90. 90. Aho hose. Ubwo iki? Bagiye kuyama. Have. Ndakize, birarangiye. Data we. Twandikiranye we, zamara dukira. Barazamu sigo sawa, sajya kuba 90, reka nibaguha 90, subiza ko ibintu byose ari urukundo. Yego. Uzafata 20 kuko warabizi ko minerval ari 20, noneho uyahe uno mukobwa yibye, noneho uzamuyajyana gutama, ajya gutama, abona se atari akanyaga bimeze neza. Ntago yumva. Oya, arumva ya Afite amafaranga yanjye. Amafaranga urayafite? Njya mbura n'icyo nyamaze. Oya, yabyemera data, sibyo? Aho urumva zamaguhaye 20 akakwishyurira ishuri, biba bitaba ari sawa. Ntago yumva, nicyo Oya, kibazo. nibyo mwana, ubundi ukajya wimanukira Rukizimbabwe oye. Ni byiza nanjye. Ubwo abantu babiri, iyo niyo nama nzima mwagira umuntu? Iyo niyo nama Ushaka yo minerval kugira ngo abone amafaranga, ubundi nanjye nkajya mubomoza? Akajya kubomora da, ukamuha ku mupuri, ukajya amanuka Kizimbabwe, amanuka. Niyo Amanuka. mpamvu rero Nanjye nzabikora ubwenge bwawe neza. ubwenge bwawe buri hasi, ngo mve ibitekerezo ufite aho wakavuze ati basi. Burya rero reka nkubwire wa mukobwa we, menya waje kutureba mu bwoko. Oya, ntabyo kutureba mu bwonko. None se Umukonfirima kandi. Si uri kureba ukuntu ndi mwiza? Sinjye kukubeshya, reba mu maso yanjye, uri kubona nakiri keza ma, nubwo wenda bwaje uba ubona nakobanye, ni mwiza. Zamurata, ariko Kandi mfite amafaranga. Ko abantu bose basaze we. Yo, ariko ntabwo yasaze ubu ngubu, uretse ubundi akajya guha amafaranga akagwishyura ishuri, we ntabwo wamuha. Unyita umusazi. Oya, dore ntabwo yaje umubwira ubusabe ya diregiteri. Ni umukobwa ukagira amagambo make kandi Ntabwo yihuta. wabwira diregiteri, hoya, gusa ubibwe hoya, umunsi urabwira diregiteri. Bibaye biri ngombwa nabimubwira, kuko ubwo ni ubugoryi, ni ubujiji. Oya, zamubaye bakwirukana. Babarira, genda, ndaguha umushahara, ndawuguha. Urawumva? Ndawuguha. Nta kindi kintu mbaza. Zamubaye bakwirukana. Banyirukana nk'abapfuye. Cyazamu wajyanye n'igikomedi cyangwa cyazamukiye wajyanye uzamenya gukina komedi karakaniza nawe ntabwo nyine, ntabwo twari dukomeje. Hari nyine nimba atari ibya danger, nta kibazo. Kuko nyine Burya rero ibiganiro byari ibiganiro bibi. Ibiganiro ntabwo byari kuba ari sawa nyine tu. Ubwo nimba ari joke. Ako nyine wenda ukuri gushyira mu biganiro, ako ibintu twari tukubwiye nyine, urumva iyo bikora byari waribona minerval. Uvuze? Iyo bikora wari Gusa kuba ngiriye impuhwe kuzirya. Ibyo ntabwo aba ari sawa rwose. Umva ibintu bari kunkorera, umbabarire rwose, ntuzabive mwana, niba ari ibyo mwari muzanye njye nigendeye. Have, damu nta muntu ako zabona ukuntu asetsa. Arasetsa. Ye, umva, ahubwo reka mubwire, zamu tumujyanye mu kimaso. Siko yamansura neza. Tuzajyane mu kimaso, umva, haba hari ababebe baramanuka, umva, abatipe batanga amafaranga baterera hejuru, ukaza tukajya kwiyenjoyingira, ko n'ubundi se uriga, ubundi abize bicaye si ubabona. Ako we na Zamu wagira ngo mwarasaze. Dusarike ndende, nkubwiye n'akantu keza. Mwarasaze. Urakanga. Muri injiji, umva muri banza ibigoryi. wumve, Zamu ubwe yemeye kuba yajya yajya kwishyura minerval, wowe ukamuboma. Njye nkitesha agaciro ngo nkunde nige? Umva bwo ntabwo byakunda rwose. Ngo nakwitesha agaciro. Shaka wamuha, wamubomoza akakwihera amafaranga. Injiji, mu bwonko bwanyu nimba harimo buro, nimba hari iki, sinzi ikintu mubura mu bwonko bwanyu. Ni inama Ubwenge nakugira. warabuze bwo mu ishuri, ariko uri kuza kungira inama y'ubwo bugoryi n'ubwo ngubwo. Njyewe uri kubona ndi umuntu wo kuryamana na Zamu kugira ngo n'amafaranga ngo nige? Nta kanama naguhaga. Kareka mujye muvana ubwo bugoryi aho ngaho mani kanigendere. Torera n'uwe, ntabwo ari njye wigiraga. Njyewe ntabwo ari uko nyine, ntabwo nakwangiza ubuzima bwanjye bw'ejo hazaza. Reka reka, ibyo ntibyashoboka. Ariko n'inama nakugiraga wabyemeye. Uwo ntabwo ari umuco w'umukobwa w'umunyarwandakazi. Sha kari akanama pe. Man, wowe uri igicucu, reka nigendere. Si koko ndi igicucu? Ukabiranya. Rero mwa bavandimwe mwe, mwabonye ko uriya mwana w'umukobwa yitwaye neza. Buriya twese tugendeye kuri uriya muco, ntidufatishe twumve ko ubuzima bwacu, ikida cyacu aricyo cyatuma ubuzima bwacu tububura. Urabona ko uriya mukobwa yitwaye neza. Buriya amafaranga turayakunda, ariko aratwangiza. Ariko uriya mwana yanze amafaranga, nicyo gituma yaba twese twari twitwaye nk'uriya mukobwa, ubuzima bwacu ejo hazaza nko mu Rwanda, burya twaba turi kubaka ejo hazaza mu bakobwa bafite umuco. Ngewe nka Zamu ndabivuze, ndizamuye. Yes, bakunzi bacu, rero reka mbabwire ngo filime maze kuyibona ukuntu imeze. Uriya mukobwa murabonye ukuntu yitwaye neza cyane. Nanjye nyine ndi umunyeshuri umugaragara nkaho ndi umwana w'umwakire, ariko ndi umujyanama mubi. Icyo nakubwira rero, wabajyanama bameze nkanjye babagira inama zo kujya mu ngeso mbi kugira ngo mubashe kubona amafaranga mu tubyiniro, kujya kurya ibyana, ngo ni imipuri, niko numvise ngo nibyo bigezweho. Wapi, tandukana nabo, izo nta nshuti zirimo. Kugira inshuti zikugira inama yo kwiga, kugira umuhate mu bintu bifite inyungu, apana ibintu byo gupfusha ubusa na duke wari ufite. Uriya mukobwa rero yitwaye neza cyane. Nanjye nashatse kumujyana mu ngeso mbi, ariko azivamo neza. Na Zamu rero, urundi ruhande rumwe atinya ibihano, ariko agashaka gukora ibibi. Nawe mwamubonye. Abazamu bameze nka Zamu rero nabo wapi, ni ibintu mukwiye kwirinda, kuko kugeza ku kanya inshuti kugira inama nk'iyanjye n'iya Zamu, izo nta nshuti zirimo. Turabakunda, bye bye.